ngo dukore umukino wo kurebana. Urabona ko urabye cyane ugira isoni. Ndese gate kuki kudakumureba cyane? Wewe wigomye. Ngiye kukirara. Ntago akivuga. Ni igiki? Kirahari. Yego. Ndese kirahari. Nivuge. Mba numva nyitayo. Utuntu twose nyine mba numva nta mugore wishimye ku isi nkanjye mba numva ari njye ufite umugabo. Ok, ngavuga kimwe basi kikwereka nyine ko nkwitayo. Nkwitayo. Kuko yigeze no kumbwira ngo asigaye afite undi musheri. Ndishima ndavuga ati wenda ibyo bikomeye namuteye byo kumukatira bigiye gushira. Nta n'ikintu byari bimbwiye anamushyira kuri profile rwose nkajya numva. Nta kibazo. Ariko igihe kimwe apostinga umukobwa birandakaza numva ndafoshye. Rero ni iki gituma muhavinga fan hagati yanyu? Ikintu wigomwe n'abantu benshi nyine bikabatera ubwoba. Ni igihe cy'ubukwe bwacu nyine ko wemeye gukora ubukwe famiye yawe idahari kugira ngo tubane. Twemeye ko badufata nabi, batuvuga nabi, badufata nk'abana basuzuguye. Biba byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show. Mbifurije ikaze cyane, mbifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose, gahunda zose murimo nyagasana komeza zibemo. Ndi kumwe na couple nziza tugiye kuganira, ntabwo ari ubwa mbere tugiye kuganira nabo, ariko ni agakuple keza abana nyagasani we. Nari mbakumbuye. Natwe twatubakumbuye. Mumeze neza? Tumeze neza. Murakomeye? Turashimye. Dewariye? Jere mukanya ndaba ndi kudoda. Umuka. Ni kwa kundi umuntu atangira yigiza umwana mwiza. Okay. Abantu bazi Host TV Show abantu umva banzi neza ubundi bazi ko nkunda amakuple. Ubu rero iyo ndi kumwe na couple mbanishimye cyane nkumbuye kwakira amakuple. Ariko tugiye kuyakira menshi atandukanye muri iyi minsi. Ndabyizeye yuko tuzababona namwe mwifuza ko tuzabaganiriza ubundi muzajye munatubwira. Uzi ko hari abantu biri bavuga tubatumire sibyo cyangwa se n'abandi bantu abantu babumva bafite na histoire nziza y'urukundo bakabimbwira kugira ngo tuze kuza kubisangiza abandi kuko hari abantu baba barihebye ko nta rukundo rukibaho ariko rero yibonye nka couple nk'iyi ngiyi barababeshye ko ruhare ahantu usamba numva bahabura abantu ese ko gateta kureba ugatureba hasi ubugize isoni ntabwo nabibonye ko ari kundi kuva kera namubuzaga kundeba ko yarandebaga cyane atagira isoni iyo umurebye aribazi irahira dore hari igihe yibaza ati iyo umuntu akurebye cyane ugira isoni kandi iyo ukunda umuntu cyane uramureba iyo nkurebye cyane kugira isoni nyine mujye mubyemera zirihe kero tureba ngo dukore umukino wo kurebana. Turebane. Urakurebye cyane ugira isoni. Ndese gate kuki kudakumureba cyane? Nibyo bimpa amahoro. Mba numva ntuje ndi kumureba. Kera tugikundana yarandebaga shaho. Yesu we harasura koko. Nta nanjye kugira mwemeze nka ntugateka nanjye murebe turebe uko abigenza. Namureba gahita arahirya. Ni uko umuprofita. Wacunga arebye nko yirirwa uzame muri uko tureba akunda kundeba ntabyitayeho kandi bakandeba kera nyine aho ubwo nta sona kigira erega mu maze igihe siko mujye kumusuzuma imyaka ibiri mu rugo uhariho abantu babonye ndetse bahita bavuga ngo gusaba abana ngo bafite ngo ni couple ayinya ni couple bamaze imyaka hafi umwaka n'igice sibyo aha couple rero tugiye kuganira uyu munsi ni ikiganiro kidasanzwe tugiye gukora mu buryo butari busanzwe nk'ubwo twari dusanzwe tugikoramo ariko mbere y'uko wenda tugitangira reka ninduye upresente undi iwanyu ninshi okay
Gadi witwibwira. Okay, amazina njye nitwa Gatete Isabelle Gilbert. Numufasha wanjye yitwa Uwera Daisy Marla Sabrina. Yamazina ya Sabrina. Ambera mbese kujya ngo nje kuyafata. Ni ngorane. Ni gufata Sabrina. Ni Sabrina. Nuwera. Aha, niye kupfa rero tujye kuganira. Hari abantu mwababonye, hari nabandi bantu mubabonye ku nshuro ya mbere. Ariko ntabwo uyu munsi turi buze gusubira muri Love Story kuko twareganiriye mu gihe cyatandukanye. Uyu munsi nanone kugira ngo noneho bo ibindi byo twagiye twateguye mu kiganiro no kugira ngo noneho mwebwe ubwanyu mufite kubaha ibibazo muri buze kuza kubazanya hagati yanyu sibyo kugira ngo twumve ko muziranye yego sibyo arya ratugango barakundana ariko wajye ubabaza nk'ibibazo abantu koko urumva ari nka ejo nejo bundi nta sano nawe ubona hacyo nakimwizi kuri mugenzi wawe sibyo bibabibabaje kibabaje reka mbite mbiba kambi guhe yego kambi he umutware w'urugo yego mhm byakugezeho byangezeho byakugezeho noneho mugiye kubibazanya umwaza ajye kibaza undi nundi ahita gisubiza nawe niyumva ari cyakene kukimenyaho wenda nawe atarakizi kuri we nawe ahita yongera kimusubirize ntabwo bamufite oya ntabwo Murizeye. Okay, twagiye. Nandi makupe arimo kudukurira muri aka kanya muhite muboneraho namwe mubibazanye kugira ngo murusheho kumenyana mu byukuri tujye tubana ariko tunaziranye. Twagiye. Cyambere. Mhm. B. Kwibuka igihe wamenyeye ko unkunda. Ngiye ngukunda. Igihe namenyeye ko ngukunda. Ndabije narakundaga rero ariko igihe namenyeye ko ngukunda byaseriye. Ni gihe nabonye wa postiza umukobwa ngafuha narakara kandi narakaye twara nashwanye okay nta kibazo ndi bubazeho njye nimukomeze nawe mbwira nange nkubwire ni gihe naguhamagaraga bwa mbere ubundi Donc nakubonye nifuza kukuvugisha umvugishije bwa mbere. Ubwo nahise menya ko nagukunze nyine. Ubwa mbere simbona ko wambwiye ngo ahise. Oya iyo ubonye umuntu bwa mbere wifuza kumenyana nawe. Rero umvugishije ngo wahamagaye ukanyita ukuntu wamvugishije n'ukuntu wanyakiriye. Nahise mvuga ati kabisa naguyemo. Kaka ngo si cya kabiri. Ngira ikintu wumva ko ikintu kigukurura mu mico yanjye ukuri nanjye nkubwire ngira ikintu kinkurura kikansaza mu mutwe ukuntu nyine witonde nyine biragoye mu mico yawe kugira ngo umuntu abonemo ikintu kibi uvuga neza abantu bose nyine ibintu byose uri perfect imana ishimwe we ko mugiye kuturiza okay cya gatatu iyo warakaye wifuza ko nakuvugisha tukaganira ku bibazo wagize cyangwa naguha umwanya ukabanza ukabyakira reka nta mwanya reka ntuzanawumve nshaka nyine ngo tubivuge birangire Ani njye nyine yego ari giye wenda hari n'igihe ushobora kuza ngo tubivugeho nkabanza nkisaza ariko icyo mba nshaka no gukomeza kuri ingingo tukabivugaho kuko mpaye umwanya noneho nakomeza nkarakara kurushaho mbo nanjye nuko biba bimeze nta nubwo mba nshaka ko namara umwanya uri gutekereza ku bindi bintu nshaka ko igihe cyose tuba turi kuganira niyo haba habaye ikibazo ujye umvugisha ntari ntukamumwanye
Ugangye bwite cyangwa bwawe. Kubera ko kuva namumenya nibwo numvise ko meze neza. Nibwo ese nyine ese nayo enjoyinze. Wow. Okay, njewe ikintu numva nahindura. Ese nibyahise cyangwa icyo cyo cyo. N'ubu ngo nibyahise. Ikintu numva nahindura. Ni gihe igihe cyose kera nyine ukine leta. Igihe cyose naguteshaga umutwe nkagukatira nkakubabaza Imana nyine bibaye ngombwa ko bisubira inyuma nyine nta umwana mwiza nyine ntabwo wazuyaze ntabwo wazuyaze ntabwo akongera kugutesha umutwe ntabwo yabinkora tugiye ku cya kangahe cya gatanu ni ikihe kintu wabonye bwa mbere ukimbona kikakwemeza ko ari njye wawe kikakwemeza ko ari njye wawe ukimbona oya okay ni iki cyagukuriye basi hari igihe ubona umuntu bwa mbere urumva twahuye bwa mbere twaravuganye twaranakundanye kuri fone ni iki cyagukuriye ntabwo kiriya gihe ikintu cyankuraga kuvugisha kuko nabonaga uri umwana mwiza kandi nkabona urankunda koko ariko njye ntabwo byari bindimo hari intego dufite duhuri hari intego dufite duhuriyeho yego irahari nebyiri ntabwo usebye nebyiri ya mbere ni uko ubuzima dushigaje buri wese yabaho ashimisha undi ya kabiri ni uko gufasha abantu bababaye gufasha abantu bababaye abashonje abambaye ubusa mu bushobozi tuzaba dufite ubwo aribwo bwose kubaho umwanya nanjye nije wenda icyo cya mbere hari ikindi wabuze kubaho twishimye kubaho buri wese agambira ko mugenzi we yishimye icyo ngeraga nyine njye ntibara kubera ko kubera ko n'ubundi mba numva tuzahora tumeze neza sinjya ntekereza mu buzima ibintu nyine bitari byiza byashobora kuzatubaho cyangwa gutandukana yego bibaho ariko nyine turasenga mba numva nizeye imana ko izadukomereza urugo ikindi intego ubundi duhuje twanahuye twese tuyihuje ni ugufasha abantu kuko tuba twumva aribwo ari nyine aribwo tuzabaho twishimye dutuje umutima tuzi nyine ko hari abandi bantu nyine dufitiye umumaro ni ukubera iki mwese mwihuje mubabare kubivangamo kuki ariyo mwese mwahuriyeho ari uyu nguyu kuva kera mu buzima bwe nasanze ari ko yari ameze ari byo bintu nyine duhura n'ubundi simbizi ngiye kuva kera numvaga ko ari cyo kintu cyonyine nakora mu buzima nkumva mbayeho mfite amahoro nyine hari ukuntu imana iguha umugisha w'amafaranga abana bakiga ku bigo byiza ukarya neza nta kibazo nyine ufite mu buzima ufite amazu iki njyewe numvaga ibyo bintu byose imana nibimpa kuko sinigeze nyine ntekereza ko nshobora kuzaba umukene cyangwa kuzapfa nabi cyangwa kuzaza nabi rero numvaga ibyo byose imana nibimpa
ikintu kizatuma mbaho nishimye mbifite ahuko nzabisangira n'abandi bana niba abana bandi biga ku bigo byiza hari nk'abandi bana nishurira amashuri byaje kuba akarusho imana nyine nayo hari ukuntu imenya ukuntu umuntu ateye ikamenya n'ibyo umuntu yifuza mu buzima bwiwe hari igihe nabaga numva nshaka kuzabyara abana bake ariko nkazaba mama w'abana benshi n'umunsi umwe nyine umuntu arambwiye ati wowe uzabyara abana bake ariko uzitwa mama w'abana benshi noneho na Gatete nawe aza kumbwira ko bamubwiye ko azabyara abana bake ariko azafasha abantu benshi nyine rero dusanga turabihuje nsanga kuganira tugasanga byose turabihuje n'ubu ngo tuba twumva amahoro yacu ari ugufasha nubwo tutaragera kuri byinshi ariko na bike dufite tubisangira n'abantu rwose amahoro yacu ni ukubona hari abantu bishimye kubera kuko njye niyo umuntu nk'iyo n'umuntu mu muhanda cyangwa nkabona umuntu atanatsabye gusa nkareba ukuntu ameze nkabona kintu yafasha mpita numva mbabaye nyine imana ijya imbabare ariko n'igihe bituma nyine ntanganya imana nkaga ku mana kubera iki nta kintu mfite ngo uriya muntu ngire ikintu mufasha ariko nyine ubundi bizagenda neza bizagenda neza cya karindwi ni ikihe kintu cya mbere ukunda mu rukundo rwacu nkunda ikintu cya mbere ikintu nkunda ni uko nta siteresi ziba muri twebwe nyine ibintu byose tubifata nyine nta kintu nyine cyo kwikomeza cyangwa gukomeza ubuzima nicyo kintu nkunda yego turakundana ndabikunda ariko ikindi kintu nkunda ni uko ntabwo nta kintu na kimwe dukomeza yego njyewe nkunda iyo turi kuganira twishimye turi gutera sitori ugeze kuri kangahe umunani utekereza ko hari ikintu kimwe nigeze kwigomwa kubw'urukundo rwacu wigeze kwigomwa kubw'urukundo rwacu njyewe nako njyewe nigeze njyewe wewe wigomye kubw'urukundo rwacu yego kirahari ntabwo wakivuga ntabwo nakivuga ni igiki kirahari yego mbese kirahari nivuge aya kubera iki ubundi barabizi ikintu wigomye n'abantu benshi nyine bikabatera ubwoba igihe cy'ubukwe bwacu nyine ko wemeye gukora ubukwe famiye yawe idahari kugira ngo tubane ababyeyi n'abandi bose n'abavandimwe kubera njyewe ukemera nyine kuko abantu benshi batinya famiye bavuga ati mama wanjye aravuga nyine ikintu avuze kiba ari icyo papa niba mbujije uriya mukobwa ngomba guhita mureka ariko yavuze ati niyo yaba ari imbi ntabwo bishoboka naragukundaga ndagukunda kandi nzahora ngukunda icyakenda ati ku kibo cyawe ukiduhisha icyo desi yakoze mbona nawe ni famiye waranze kubivuga nawe ni famiye ko yagize famiye nawe kugira ngo hari ibyo yigomwe kubera urukundo rwacu byose kimwe nyine twemeye ko badufata nabi batuvuga nabi badufata nk'abana basuzuguye n'ibyo ngibyo nyine ikindi ni cyo kintu dukunda gukora utekereza ko izindi kapo zatwigiraho dukunda gukora asaka atangiye kumenyekira nyine ikintu dukunda gukora nka twebwe ubwacu hagati yacu izindi kapu zatwigiraho ikintu dukunda gukora ni uko hari abantu njya mbaba bavuga iyo mubanye ngo umugabo amenye inshingano zawe n'umugore amenye inshingano ze ugasanga hari n'abagabo
bafata ukuntu y'abagore bakabafata nk'abagore bagomba kubyara nyine niba waraje ufite icyakuzanye ugomba kugikora namwe murabizi nyine hari ibintu njya numva kuri za YouTube bari kwigisha abagore umugabo ngo niba avuze iki ngo niba abyumva nk'igice cyabaga ati aka nigiye tubyumva turi kumwe agahita avuga kuri kiri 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 nyine ukabona ntabwo ari kubyumva kuko nyine uwo mugabo aba yabaye nk'inyamaswa yego ntabwo aba agufata nk'umuntu yakunze agufata nk'igikore nyine nk'umuntu waje kuzuza nyine nk'ikintu mu rugo cyangwa yarashakaga umugore ikintu rero batwigiraho ni uko niba muri babiri nta kuvuga ngo umugabo ngo cyangwa umugore ngo umugore ngashinzwe ibi ngo umugabo ashinzwe ibi ngibi mwese nyine muhuze niba umugore ntufateka ari uwo kubyara ari uwo guteka ari uwo gukoropa umugabo ari uwo kujya ku kazi agahaha hari n'igihe umugore nawe aba akora ariko umugore ava ku kazi ahitira mu gikoni umugabo adashobora gutekereza imvune zose umugore acamo umugore ashobora kubyara umwana umugore akajya arara ijoro umugabo asinziye kandi bose bari bujye mu kazi ugasanga umwana nyine arara arira aho kugira ngo umugabo nk'urugero ashobora kubyuka akareka umugore we akaryama nawe akamufasha umwana ho gakeya kugira ngo umugore we nawe aryameho akanya gakeya nibyo nyine bose baba bagomba gufashanya mu bintu byose akumva ko umugore nta bintu bye ashinzwe ku giti cyiwe yego niba uwo mwana yaramubyaye ni uwabo babiri ntabwo umugore hari n'abagabo badashobora koza umwana cyangwa bamuhindurire pampa cyangwa bamugaburire cyangwa ngo umugore agusigire umwana wenda inyabyo nko ku muhanda ukavuga ati ntabwo nabishobora rero ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe bajya bafashanya nyine kuko baba barakundanye cyangwa icyo izindi couple zakibigiraho hari n'izindi nyinshi zibikora gutyo ariko inyinshi cyane yego mwumva ko umugabo nyine hari ikintu ashinzwe n'umugore hari ikintu ashinzwe nanjye ntabwo njya kure y'igisubizo cyawe njyewe nyine icyo nanjye nabwira abagabo ni icyiza cyunganira icyo ni uko bagomba gufasha abagore like umugabo buriya birashimisha nk'umugore kumutanga kubateka icyayi ukabamutekera umureti wenda ntibibi bya buri munsi ariko kigomwa nko muri wikendi waruhutse ukabimukorera abagabo bajya bakora utuntu twa siripurize wawe ndetse baratugukorera nibuka ukuntu nigeze kumfungirana mu cyumba hari nari nakoze aniveriseri arambwira ngo uyu munsi aramfungirana akora ibintu byose wenyine harya umwana waramwogeje ibintu byose arambwira ngo uryamye ngo uravanga ugiye koga gusa ajya abikora cyane rwose nyine ntabwo uko nguko nyine nabikubwiye natwe niko tubayeho niyo mpamvu nakubwiye ati nyine hari igihe ndeba andi mafamiye cyangwa ibintu bavuga wumva bitandukanye cyane cyangwa n'inama bagira abagore bitandukanye cyane nk'uko tubayeho kandi twebwe nibyo bidushimishije cyane kurusha uko twajya gushyiraho izo peresipe zose oke ni cyane ni icya cumi ariko numva nabongera ibindi ni akahe kantu gato nagukoreye kakagushimisha akantu gato akantu gato kari twinshi ya kari twinshi twose twose ni duto oya twose turanshimisha akantu gato wakoze kakanshimisha ni umunsi wigeze gupanga kungurira ikintu umunsi wigeze gupanga kungurira ikintu byaranshimishije nabipanze ko n'ibyawe oya ntacyo ariko warabipanze n'ikintu nashaka kukugurira nakubanze siripurize nyine irafata ubu naranyoshona birapfa ariko nyine nta kibazo inyuma nyine ndayimubwira mubwira nyine napanze gusa nyine nanjye byaransekeje uburyo nari nahinze none nahindishije umuntu w'abandi nabwo ati wowe ndaje nkubwire vuba yo birangira desi nta nyine bipfuye nubwo bitagenze uko wabipanze ariko nyine byaranshimishije cyane
ati ze zigeze kumubabaza avuga ati suzuye kuba ngira mu matwi yaje niba woza wababara nge sinzababara ariko nyine n'ubundi arakomeza ka ugashiduka byarashize ariko nanga umuntu wanamutunga n'urutoki kuko nge ni nge warwana kuko wenda bizi ntiyabishobora kubera ukuntu nyine yimere mba numva namurwanira ishyaka ku buryo icyo atakoranye ushaka nyine wa byibura bo ntago bamutinya ariko nge banti biraryoshye ntubwo kwajya muri kode na none oya oke oke ni cye kintu nkora ni cye kintu ubona nkora uko ntagakwiye kugikora ko utagakwiye kugikora bo nanjye sibyo ko nta muntu wanga keya ako nye yabanje kungora kuzana indi buryo amvunikira cyane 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 nkavuga ati basi wagiye urekera ko ibyo bintu bikuvura gusa nasanze bimuri mu maraso ntago ayo nishakamo ariko ikindi kintu uhora dupfa n'undi nk'ibyo mvuze ntago azi gukanga umuntu barumva nyine muramutoza nkavuga ati umuntu niwe ugukurikira nyine ntago ari kubabarira ndabyumva ntago ikintu cyose n'undi wakirakarira waramutoza ubugome ubucuyi uzi ko wari umutoza ubucuyi umuntu amukorera ikintu rimwe akongera bwa kabiri bwa gatatu niyo ngo ariko uyu muntu nyine ukabona ni agasuzuguro gakabije ariko we ntibishoboka niyo wamusuzugura inshuro igihumbi nta kintu yabimubwiye kandi ngiye mbarumva nyine mbarumva mbabajwe n'uko nyine bamusuzuguye mbarumva mbabajwe n'ukuntu umuntu nyine kubera ko ntari ibi nyine yakubwira nabi n'ubundi arongera kuhita bimuvugane yisekera njye nicyo nicyo kintu cyonyine kibaho ajya akora nyine kimbanga mba numva nyine yakabwije umuntu akamubwira ati iki ni iki nicyo uzagikosore sinagikunze ko ntiyanabikubwira kandi biranarangira nta nubwo agira inzika nta nubwo ajya yicara ngo ambwire ngo kanda abimbwira ako kanya bikoze kubita birangira ejo bahura ukabona basi ukumira ugasigara urakaye wenyine ntareba nk'uwo muntu ngumva namushaka byarangiye se ubwo nanjye nyine ni ukuntu nyine urakarama ni ukuntu urakarama nubwo bidatinda ariko iyo urakaye ewana ntabwo bikubera ubwo nanjye nzabikosora nanjye ndaba umucuruzi ntabwo wabishoboye ibyo nkubwiye mbabane ndabivuga ngo ehe aya ntabwo naba umucuruzi ni ikihe kintu nkora ikintu nkora kigatuma wiyumva we ikintu nkora kigatuma wiyumva nk'udasanzwe ikintu ukora ni ukuntu nkunda nyine tu nanjye n'ukuntu nkunda mba numva nyine sha mba numva ndende mba numva nkunda n'ukuntu ndwanirira nanjye rero nibyo nk'ibyo mpita nimva nyine nk'umugore udasanzwe nk'umuntu nyine ufite agaciro karenze niyo abandi bantu bose naba mbona rwose batanyitayeho ako wowe nyine kubera ukuntu umfata nk'umuntu urenze nanjye koko numva ko ndenze ibibazo byanjye mwabazanyije mwebwe n'ibibazo byanyu mwabazanyije nka couple twizere ko n'izindi couple zari zidukurikiye zagiye zibibazanya mwumvise icyo dusorejeho nicyo bavuze yuko bombi igituma buri wese yiyumva nk'umuntu udasanzwe kuri mugenzi we ni ukuntu buri wese akunda undi biraryoshye hano rero uyu munsi ni ibibazo hari ibindi ngewe noneho byanjye ngiye kwibariza nabyo bikeye tugahita tugana ku musozo sibyo ni iki gituma mwembi museka cyane muba mwishimye cyane n'igituma murira ubwo murahita batubwira niba n'igihe mujya mwisanga muri kuririra hamwe gusekera hamwe byo birashoboka mvuge hamwe atari ku muntu mwembi cyo tujya turira kamere ku kibi cyo kurira se ni ikera mbo ntago ari ukurira ngo amarira aze ariko nk'iyo turi kumwe nyine nk'uko yabivuze umuntu akadusaba cyangwa se akadukeneraho ubufasha tudafite uko tumufasha biratubabaza cyane
cyangwa se iyo twapanze nk'ikintu ari gipanga nk'ikintu ukabana nako kigenzwe kwa gipanze navyo bitubabariza hamwe tukumva turababaye mukicara mukimyoza tukabaga koko eh kuki bitagendira kuki bitagenze uko twabipanze icyo twishimira hamwe rero iyo tumeze neza iyo tubona ko ubuzima umeze neza cyangwa se iyo twicaye tukareba amateka yacu tukavuga ati uri kumwe nanjye nawe akambwira ati turi kumwe turishima tugashimira Imana muhita mukora iki icyo gihe tuba turi guseka gusa mwicaye aho ngaho muri kuvuga muti ubu si nibyo kuko nitwebwe turi kumwe iyo twibutse ibintu twaciyemo ahe turareba ati tugashimira Imana Nicyo kintu mujya mutekereza yuko yaba ari uyu munsi ndetse no mu myaka izaza kizajya kibatiza imbaraga zo kuguma muri hamwe no kuguma turi hamwe n'urukundo dufitanye urukundo mufitanye n'urukundo kuko nta kindi nta kindi n'urukundo no kwizera Imana no kwizera Imana benshi nyine barutega iminsi ya n'ibyuhura n'umuntu yareba ukuntu bumeze akavuga ati ibyo ngibyo ibyo umwaka umwe imyaka ibiri ariko twereka ko twizeye Imana kandi koko natwe twiyiza uko duteye nicyo kibaha imbaraga kubaha Imana n'urukundo dufitanye urukundo mufitanye ko abantu bajya bavuga ngo urukundo ntabwo arirwo rwubaka urugo abantu ko biyemeje commitment kwiyemeza ko twiyemeje kubaka tugomba kubaka n'urukundo bafite ko nyine twashakanye nakundi twabigenza ntabwo twakora divorce tukavuga ati reka dukomeze duhatane nyine paka kandi natwe twiyemeje gukundana namwiyemeje gukundana urumva kwa kakana ko kwiyemeza n'undi karacyari twarabyemeje kandi biranahaye imitima yacu ntabwo ibyo dushakisha okay mwebwe nta kintu mujya mwumva gishobora kuzaza ngo kibikate habe na kimwe twebwe aha n'igihe tujya twicara tukareba utuntu twinshi twavuga ati akanga kagashobora kuza umuhungu nyine ashobora kuza akavuga ati umugore wawe byagenze gutya byagenze gutya ibyo nyine buri gihe turabitekereza tukanabivuga cyangwa twaranga akantu kabaye ku yindi kapo tukavuga ati ibi natwe ushobora kutuba ko tuba tubona bishoboka cyangwa hakaza reba kwa kundi umuntu aba ashaka nko gutandukanya abantu akagenda agafata ifoto agateranya amafoto agateranya nk'abantu bari mu cyumba kandi koko ukabona nibyo kandi atari byo cyangwa akakwereka mesaje zigaragara ko ariwe wazanditse ibi byose nyine birashoboka ikindi nyine ni uko twizerana byose turabireba twabona byashoboka natwe kutubaho tukavuga ati ariko ntihazagire ikintu gituma dutandukana kuko ibyo byose bibaho cyane rwose imana izabaha umugisha imana izabashyigikire ntihazagire ikintu gituma mutandukana ni ukuri kandi ni ukuri imbere y'imana ibyo bintu byose birashoboka niki kintu gituma muhava ingafani hagati yanyu byose buri gihe akantu kose ari ak'ubusere kaba ari ak'uburezi twebwe ubundi ibintu byose niyo mpamvu bavuga ati ntabwo dukomeza ibintu ntabwo tujye nyine dukomeza ibintu ngo turebe kiriya ngo ntidusa ubundi twebwe nyine turi aho ngaho ibintu byose biradushimisha ikintu kitubabaza cyonyine ikintu gishobora kubabaza abantu nko kubona bamugana cya kintu mwashakaga ko kiba kitabaye hari ikintu muri gushaka ntimuri kukibona ikintu runaka gisaba ubushobozi cyangwa gisaba ikindi kintu ukabona ntikiri kugenda uko mwebwe mubyifuza nibyo bintu byonyine bitubabaza kuko hari n'igihe ni gake cyane watubona tubabaye ikindi gituma twishima nize gukunda ibyo akunda nawe yiga gukunda ibyo nkunda urugero sinajyaga ndeba filime wenda z'inyarwanda ariko tukimara kubana narabyize kuko zikunda tubana ntiyakundaga ibintu by'umupira ku kazi ko mbikunda nawe yize kubikunda iyo ikintu umwanya wacyo tukibanamo kandi mwese muri mwishimye nta kibazo ubusigazi ba Cristiano nabande bo byose bizigaho bizi byinshi nayo igikombe cy'isi cyashize nanjye nyine naricaraga yagize n'ubwo nicaraga kuri radiyo tukumva tugafana ubwo ngubwo twafanaga nde Messi
ariko haraho byageraga umutima ukambamo nka neza nkambikunda bababara nkifata ukumbwa tunga ubudisi baradutsinda ko final bikarangira dutsinze tukishima kandi koko tukaryama twishima no kuri finali twari dufite ubwoba twicara twumva umupira turavuga ati mana nduka icyo gihe hari n'ibibazo twari dufite byinshi tuvuga ati basi niba bino bibazo byutabikemuye turari twishimye mesatsinda nyakasana ndabyibuka neza twavuga ati kumana ibi ngibi nyine wabitobajemo wabyemeye ariko basi tubabarire mesatsinda kandi twaraye twishimye nyine urukumva ko yatumye mbikunda kandi ibintu by'imipira rwose Wow. Asigaye umufana wa Chelsea Okay. Aha, isko twari tubazo twanje ikibazo cyanyuma. Mundi nkaita babaza ibindi tugeta dusoza. Ni gute musobanura urukundo rwanyu? Urukundo rwacu kuno tusobanura no gushyira hamwe. Kandi ikindi iyo umuntu atubajije urukundo rwanyu mwasobanura gute tumubwira ko twe twashyize hamwe nk'ibyo byose nahindi kuvuga nize kubaho ari byo akunda ari byo yakundaga nako ntaraza nize kubaho nanjye mbikunda nanjye ari byo nakundaga ataraza yize kubaho abikunda rero ikindi wenda nubwo benshi iyo bishyize no mu mana batabyumva ariko urukundo rwacu turusobanura mu mana yuko ari umugambi w'Imana iyo nige byambara nta ruhare na rumwe pe kuko gatete naramusunitse ndamusunika ndamusunika ko nundi finali binzamo byonyine kuko nanubwo kuko yigeze no kumbwira ngo asigaye afite undi musheri ndishima ndavuga ati wenda byo bikomeye namuteye byo kumukatira bigiye gushira nani ikintu byari bimbwiye anamushyira kuri profile rwose nkajya numva nta kibazo ariko igihe kimwe apostinga umukobwa birandakaza numva ndafoshye rero ni Imana yaje inereka mu rukundo rwo kumukunda ko njye sinigeze sinari mbizi ko byashoboka pe kubera ukuntu nari meze narishyizemo nyine amafaranga uvuga ati ngomba kubona n'umuntu ufite amafaranga afite imodoka umeze neza ku buryo tuzakora ubukwe bwiza n'ubundi twakoze ubukwe bwiza nashakaga ariko inzira byaciyemo ntago arizo nashakaga ko njye ntago nakundaga ibintu bindushya no kuva kera na mama arabizi mama yajyaga agira n'ubwo akavuga ati uyu mwana ajya ntera ubwoba kubera ukuntu nkunda ibintu byoroshye ubuzima bworoshye ariko Imana yampaye umutima wo kubyihanganira yego Imana yamaye umutima wo kubyihanganira nyine nicyo kimenyetso cyo kwerekana ko ibyacu nyine ari Imana byonyine n'ibiyoboye niyo yabyivanzemo amena hanyuma rero uyu munsi mwambwiye ko mutisigaye mu Kigali sinzi impamvu nakagombye kuba aka kandi ariko natangireho ariko ntacyo nubundi abadabizi ko ari burebe ikiganiro cyose bakakirangiza ku buryo bari buze kuza kubyumva sibyo musigaye mu Kigali mwavuye Musanze ubu Kigali uyu munsi muriho mute simufite akazi murimo murabi ubuzima Kigali bumeze bute nkuko bivuze twimukiye Kigali twari turi Musanze kubera ko nigagayo narasoje rero kwiga ubu twaraje tubane Kigali ubu turacyari gushakisha dukora ahubwo abantu nibaduha akazi akahe kazi rero abantu nibo bahaye kazi nimubabwire n'ubundi barabizi ko yari umunyeshuri kandi yarasoje kumuhereza akazi ushaka akahe kazi ngo bahite bakaguha akazi kamfasha gukora we ibyo yize banza uvuga ibyo wize nize iby'ubutaka iby'ubutaka Brand administration and management. Hari ibyo bakora? Bakora ibiki? Mboba. Ni baba ndi batanga ibyangombwa by'ubutaka. Batanga ibyangombwa by'ubutaka ibintu nk'ibyo. Babaza amategeko y'ubutaka. Umuntu yagira ikibazo cy'ubutaka akaba yakubaza. Ariko ikindi none hari igihe umuntu adakora ibyo yize. Cyane. Ikindi twebwe ubu ngubu ikintu nyine dushaka gushyiramo imbaraga ko ntabwo bizatuza no gushyiramo ibindi ni ukujya nyine twamamariza abantu umuntu nyine ubona ko yatugirira icyizere ko aba ari kwamamaza ku ma YouTube channel ndabizi roza nagabanyemo ikiganiro sabe nagabanyemo ikiganiro ngiye kwamamaza n'abandi benshi
mwebwe nyine umuntu wese yatugira icyizere hari ukwamamaza muri ubwo buryo hari ukwamamaza kuvuga hari ukwamamaza kujya amafoto ama video ubwo nyine ubwoko bwose bushoboka tu kwamamaza ikindi nyine ntabwo umuntu nyine ajya areba ngo arakora ibyo yize kuko hari igihe umuntu rwose nibyo yize nta abahuriye nabyo ariko nabyo nta kintu bitwaye ariko icy'ingenzi ni ugukora yego rero baduha akazi hano nyine Kigali nyine turahari ariko nyine kuba muri Kigali se akazi ufite so byo ni ibintu byatari yego nta nubwo bikunda kandi nta yandi nyine n'andi bato umuntu nawe ufite niba mudukunda niba mwadukunze muduha akazi ikindi mugiye kuri YouTube channel yacu abantu batigeze bakora subscribe muyikore nayo murabizi ko itunga umuntu kandi nayo igira umumaro abantu mwese mwakoze subscribe kwa Rose muze mudukorere subscribe izabaye andwera pe mutubabarire ndivuze no kwipininga asti si mudupfukame Nukuri pe mugirire impuhe aka gakupe umwe ntimubibona nibaze babarebe babateze imbere niyo waba utabikunda basi bikore kugira ngo bateze imbere kugira ngo basi bazamuke bagere kure wenda unafungure niwumve nashaka ntayumve ariko wayishyire hariya ikomeze yikine sibyo badukunde banaturebe banabagira inama muracyari bato mu rukundo muracyari bato mu rugo muracyari bato muri business muracyari bato mu bintu byose kandi mukeneye inama z'abandi bantu yo kwishima yo kubaho neza muzane amafaranga muzane akazi sibyo muzane bamamarize tuzajya tubaha ibiganiro wa mugani ibyo ari bica ku mashene yacu cyangwa se n'izishobora guca kuri shene yabo nayo kuko nabo barayifite kandi nayo ishobora kugira ahantu yagera ni ukuri ndabyizeye abantu bahangaha abantu bo kuri Rose TV show ni imfura cyane muraza kuza kubona akazi mwakoze cyane rero kubana natwe kwisanzuye sinari merutse kuvuga kuri ntabwo arerutse kuvuga hano kuri Rose ko iyo nahaje ndavuga yoza atubwira ngo yamaze kwirira ngo nawe ubona ngo yavuze cyane ubu mwigize umwana avuga cyane ubu ngubu umwe byari kubaza ariwe wari kuza kubutubaza ariko nari kwibagirwa nkavuga kugeza igihe gusobanura kuko hari n'ukuntu nyine abantu bitonda batajya bamenya gutera story frame ngo basobanure ibintu neza kandi inyanzi yo gutera zinera turi twenyine burara mwibaze ngo sharitonda ntajya avuga ko iyo turi twenyine ibintu akora njye ubizi nyine ko ari njyewe byagenewe ako kantu niwe byagenewe rata mwakoze cyane rero imana ibahe umugisha nyagasana abashyigikire ashyigikire imirimo y'amaboko yanyu ni ukuri ndabinginze mubafashe mubashyigikire iyo turaza kwipininga na nimero zanyu kugira ngo babahe akazi okay hari abantu tumaze iminsi turi kwamamariza nyine mwebwe muze ntabwo tubabwiye ngo mureke kuza hari aba kampani ikora intebe yitwa M Classic Furniture ni umusore akora intebe akora ibintu byose ni umugabo sorry akora ibintu byose kandi nyine design yose ushaka ntushaka kuba warayikuye ahantu tutazi wowe uramwereka akabikora kandi umuha amafaranga yose ariko yabisoje kandi igihe umuhaye iyo akirengeje ufite uburenganzira bwo kumwima amafaranga cyangwa ukakihorera ukigendera cyangwa akanagusubiza yawe wenyine kubera ko ari uwo kwizerwa byose uba ufite uburenganzira kuko azi ko nawe atakihombya abikora neza hari n'ahandi hantu ucuruza amakaro meza y'ubwoko bwose n'amaravubu meza toilette z'umukara urazizi toilette z'umukara ndarazikunda ngizengo urazifite mu nzu oya ni kwa kundi ukunda ikintu utagifite akora ahandi wazibonye abandi nazibonye tate z'umukara ntabwo njya nzi ntabwo sinzi niba abantu bajya bazikunda simbizi ariko ibaze ko njyewe nikunda rero aho abantu barazifite bahita muri Eliminiyamu ni hariya kwa Rwahama umanutse ujya i Remera muri gare taratera intambwe nyinshi nyine tubona ahantu hatse Eliminiyamu cyetari nyine bagira amakaro meza cyane y'amakaro nyine bagira muri Amerika y'abazungu ameze nk'ibiti barayagira n'andi yose yose y'umukara meza muzagenda abantu muri kubaka okay dore mwabyumvise ko akazi abana bagatangiye mubahereza akazi mubaha akazi muha amafaranga twarayamaze yarashize baduhanibuka namwe mudahandi kuko ubu nta kintu dufite
Burya natuzivugira mwana wanjye. Sasa izi kusetsa kandi bizireza ko arabantu baguteze amatwi. Barahari ko nono benshi. Ubu umuntu wagize amahirwe nayo ngo ajye gucicika ngo muzane amafaranga. Urumva ariko nazi no kubyamamaza. Mwakoze cyane rero. Imana ibahe umugisha babaha akazi, turaza gupininga shene yanyu, turaza gushyiraho nimero zanyu. Muvuze kuza kubaha akazi, sibyo? Babashe kubaho muri Kigali. Dore bafite n'umubebe, urumva nyine bakeneye. Mbese umuntu bari kuvuga ngo dukeneye amafaranga, bakeneye amafaranga, nibyo koko. Kandi bashaka gukora. Uko murahari. Mwakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha, kandi Nyagasani akomeze ashyiremo imiyaga myinshi kugira ngo ibintu bikomeze bicemo. Mwakoze cyane namwe twari kumwe, ibibazo babazanyije nizere ko namwe mwabibazanyije n'abakunzi banyu, ku buryo namwe murushaho kugenda mumenyana. Ibi bijya bitwigisha, ntibikarangirira aha ngaha gusa, ahubwo natwe bijya bitwigisha, tubyandike tuze kubibaza natwe abacu, kugira ngo turusheho kugenda tumenyana no kurushaho gukundana koko nk'uko bikwiriye. Mwakoze cyane rero, bye.